nyiraho imana yakomeje ikora imirimo imana ikimara gukora iyo deliverance iyo saa 9 naravuze nti se koko mana urankijije koko ndaserebura ndabyina ndishima ubwo ngubwo hari umupapa warambwiye ati rero ndaza kujyana hano uri bugende utanga 50,000 ubitanga kashe ndabizi neza ko barakuvura kandi koko nta hantu nari narazengurutse mwabantu mwe mukurikiye nzaramya TV 250 nararushye pe nageze mbese inkengero z'igihugu zose narazigenze igihugu cyose narakigenze ntahantu nageze nivuza ariko kwari kugira ngo imirimo y'Imana ikunde igaragare Imana yagumye izibana nanjye igihe kiragera rero nza igihe kiragera ndangije mbibonye gucyo ndavugira nta hantu ngiyewe ndi buje kwivuza nabwi ntano najya kwivuza niba Imana yarankijije kandi gahora ibivuga none igeze anyisangira imbwira yuko ye ko inyije sinzo kubigenza Cyuti mukomeje gukurikira ibiganiro bya Nzaramya TV nge ni Fabrice uyu munsi twasuye umuvandimwe n'umukozi w'Imana ndetse akaba n'umuvuga butumwa aratuganiriza kuri byinshi bitangaza Imana yagiye gukorera bigiye bitandukanye n'ugiye kuri mbabwira ngo mukomeze gukora subscribe kugira ngo mukomeze kubona ibiganiro mukomeze kubagezaho karibu papa murakoze cyane ndabashuje abari mu mpande z'isi irya no hino ndetse n'abari mu murwa wa Kigali n'abari mu nkengero zawo turabashuje mu izina rya Yesu Kristo Imana iraho umugisha Imana iraho umugisha n'umukozi w'Imana aratangira atwibwira ese uri muntu ki kugira ngo wibwire n'abagukurikira ko bakumenya bamenye ese muntu ki ugiye gukangwa utangira wibwira abantu amazina yanjye usanzwe nitwa Nzaramya Imana Pierre ubusanzwe nyine nkaba ntuye hano mu murwa wa Kigali nkaba nsengera ADPR Nyakabanda Imana yankoreye ibintu bikomeye cyane ndetse umutima wanjye kubyumva ntago biba byoroshye ariko kubw'imbaraga z'Imana narabyakire ndabyumva yuko Imana ifite imbaraga n'ubushobozi arakoze cyane Imana ni umukozi w'umuhanga kuba yemera no kutayeba no kubatayemera buriza kuko Imana ibashoboye eske nakibaza ngo ese nibiye bitangaza Imana yagukoreye wasangiza abadukurikiye bakurikiye Nzaramya TV wabasangiza kuri muzi hari kandi kanona nibagiye gatoya buriya ndu mu papa ndubatse mfite n'umwana umwe ikindi rero ku bintu Imana yankoreye nshobora gusangiza abantu badukurikiye kuri Nzaramya TV nuko Imana yangiriye narwaye indwara ikomeye cyane ndetse abadogiteri birabagora kugira ngo bamenye se ni iyihe ndwara nwaba nararwaye kuko muri ya mwaka washije ku itariki ndakeka ari nka 13 z'ukwezi kwa gatatu kundi mwaka wundi washize narafashwe mfatwa n'indwara ikomeye cyane yamara banjyana mu bitaro ahantu mu bitaro by'Iruri ariko mfatwa mu buryo bitunguranye bangejejeyo bashyira mu bitaro bankorera operasiyo ariko nyuma yo kunkorera operasiyo n'ubundi indwara bashakaga kugira ngo babe bageraho kugira ngo barebe yuko aramara indwara irabura barongera barandoda barasanasana kugira ngo barebe yuko byakunda ariko n'ubundi biranga bibaye ubusa biranga neza ndashaka kugira ngo mbwire abantu badukurikiranye ndashaka kubabwira yuko Imana iguteje ikintu cyangwa se ikintu iyo kikujeho aba ari ukugira ngo imbaraga z'Imana zikunde zigaragaze mu gihe cya nyacyo kuko nararwaye indwara y'amayobera iyo ndwara yamara tuzi yuko aramara ariko ntago yaramara mu kuri kose ahubwo hari ibindi bintu byari byihishe nyuma Imana rero uburyo yaje kunkorera ibitangaza narajyaga ubu mureba nararyaga ibiryo bikarya mu nda ndetse n'inzara nkayigira ariko kuba najya kujya kubwiherero bikanga neza icyumweru kigashira ikindi kikaza n'ukwezi
ndetse byagiye bifata n'umwaka kugira ngo mbe nabasha kubananya ku bwiherero byasabaga kugira ngo byibura mbe nafataga imiti ya pekoro abadogiteri barabaranyandikiye ubwo rero nzaramye Imana murebe uyu nguyu nta bitaro ntagezemo muri ino Kigali hose nagezemo bitaro bya Masaka nabirwariyemo mbirwariramo ndozi yuko ari cyumweru byibura na n'igice ibitaro bya Ruye nabyo nabigwariyemo byibura nk'ukwezi shehashikanaho nagiyeyo Faisal naho nagiyeyo ndetse na Kanombe naho nagiyeyo bivuze ngo mbese kwari ukugira ngo imbaraga z'Imana zikunde zigaragaze mu gihe cya nyacyo ubu rero ubu ngubu nkaba ndimo nshima Imana ubu mureba gutya ntago nabashaga kuba navuga gutya kuko igihe cyose nahoraga ndimo gutaka ndyamye ku buriri ntabasha uburyuka ntabasha no kwiyegura izo ngizo ni imbaraga z'Imana zabikoze nizo zabikoze ubwo rero igihe kiza kugera nkajya nzenguruka igihe cyose nkajya gusenga nta hantu ntasengeye narazengurutse mu butayu bufatika ahantu hose baranzi baranzi uwambubundeba aho yareba agasanga anzi cyane narazengurutse ahantu bafatika njya gusenga Imana ese Imana nkavuga ni ese ndazira iki nagerayo najya kwivuza aho ngeze hose bagapima bagasanga ibyuma nta kintu kirimo abazi maraya abazi sikana sitisikana nabiciyemo biriya byuma byo mu Bahinde byose nabiciyemo ariko ingwari kabura ariko bwari ukugira ngo imuteguro w'Imana cyangwa se izindi mbaraga z'Imana zizaze kugira ngo zibashe zinkoreho ndashaka kukubwira abantu badukurikiranye amasaha hari ibigeragezo bacamo cyangwa se intambara bacamo ariko suko Imana itazizi Imana irazizi ahubwo ni ukugira ngo Imana izaze yigaragaze ivuguruse imbaraga z'abantu ubu ngubu ubu muvuga mureba ngewe Imana yavuguruje imbaraga z'abantu cyangwa se imbaraga z'abadogiteri bivuze ngo ikintu abana b'abantu batabasha kubona bagakisha mu byuma bakabona nta hantu gishobora kuba cyakirira ukaba warazengurutse uburwayi bwawe bukaba bwarabuze iherezo hepfo na rugo ariko hari izindi mbaraga Imana iza ikagusukaho kuko Imana igucisha mu kintu kugira ngo uzakunde ukibwire n'abandi ubwo nabaye aho ngaho mbaho umwaka uraza urashira ndimo nzenguruka nta hantu ntivuje ariko imbaraga z'Imana kwari ukugira ngo zikunde zingereho mu kwezi kwa gatanu ku itariki 11 nibwo nari kujya kubagwa nkajya kubarwa kugira ngo amaraba yakate hari ukuntu bayakata bakayashyiramo hano mu mpande hari umudogiteri bari bandangiye rero noherejwe n'umumama wari uri hanze arambwiye ati rero ugende uyu mudogiteri ndabizi neza yuko hari icyo ari bugufashe ariko ndabizi neza ko byanze bikunze hari icyo aragufashe naragiye mugeraho muha rezilita ibintu byose nanweye imiti igira ngo kumo nka 80 kuko n'ibyuma nakiyemo bigira ngo nko ku 10 ni byinshi cyane mbese nanjye ubwanjye iyo mbireba naravuga se koko ubu nazenguruka gahangaha ari uburyo bwo kugira ngo imirimo y'Imana ikundi garagara igihe cyarageze ndagenda arambwira ati rero ntago iki gihe cyo kubarwa ugomba kujya kubarwa ntabwo igihe cyari cyagira cyo kujya kubarwa ahubwo wowe genda wifashishije imiti n'iyi uba ugiye mu rugo ndagenda afatanya no gusenga ndashaka kubwira abantu barimo gudukurikira Nzaramya TV ndashaka kubabwira yuko iyo usenga hari izindi mbaraga Imana ibasha kukugezaho iyo usenga hari izindi mbaraga zibasha kukuzaho zibasha kubaza mbese zibasha kuba zahirika bya bintu byakugeragezaga naragumye ndasenga ndazenguruka mu buryo bufatika ahantu hose ngumya nsenga mu byumba hose nsenga ariko Imana ikambwira ati nzagukiza Imana ikambwira ati nzagukiza Imana ikambwira ati nzagukiza ubwo nababwiraga yuko nsubiye inyuma gato ya ku itariki 10 nimwe z'ukwezi kwa gatanu nibwo nari kubagwa ariko ntago nigeze mbagwa kubera umugambi w'Imana utari wagasohora ubwo ngubwo ku itariki 11 z'ukwezi kwa 8 mwumva imirimo y'Imana bantu badukurikiye mu mpande hirya no hino n'isi
Imana yara narasenze kuko nkunda gusenga isaha ya saa cyenda da z'ijoro saa cyenda ndasenga mbona muri njyewe mbona ahantu bakoze operation mbona haracitse hacitse ikintu cy'umwobo kinini cyane ubwoba mbona buranyishe cyane ndibaza se ubu ngubu bigenze bite ngiye kubona mbona ninda yo hasi mbona nayo irapasutse iraturitse mu gihe nyibibona ubwoba buranyica numva umuntu ari ruhande rwanjye gucya arambwiye ati manuka urebe muri ibyo bintu ndamanuka mbikoramo ndangije kubikoramo arambwiye ati ibyo nibyo bari barakorogesheje ibintu bifatafatanye mbese utamenye byari byo bo ubwo ngubwo nkimara kubibona mbona ahantu mu gasaro ahani wanjye mbona hari amavuta menshi y'imyero mu gihe nari nabwigwa icyo ari cyo mbona ku ruhande hari kote ya radio nini mbona nyikozo ndayicuranze ndangije kwicuranga uwo muntu arambwira ati uretse arambwira ati iri ya radio niyo uzaza wamamarizaho ayo ari ya mavuta nkimara kubumbura amaso gatoya mbona hepfo gato mbona hari n'abandi bantu baje bazanye ayandi mavuta ibintu byinshi barambwira ati rero Imana ku ruhande uwo muntu nawe arambwira ati abo bariya abantu nabo uzaza ubamamariza ari amavuta kuri iyo radiyo ubwo ngubwo ariko nsubiye inyuma gatoya hari ahantu nabonye n'umukobwa imbere y'iwacu gatoya nawe yari yaguye mu mazi ndangije ndamurohora nayo kumurohora nsubiye mu rugo mbona hari abantu benshi baze gusenga gusa uburyo kinagiye nsobanuza narasobanuze mutsobanuze umukozi w'Imana wenda tugarukiye nkaho ngaho ari nk'abantu badukurikiye batabonye bashobora kuba bumva neza ese icyo gihe niyereko wari urimo cyangwa se kwari ukurota nk'inzozi bisanzwe icyo gihe kwari ukurota nk'inzozi kandi namenye yuko burya inzozi nabwo iyo uzizereyemo ukazigenderamo nabwo ni ubuhanuzi bukomeye cyane ubwo rero naragiye uwo mukobwa ngo ndamuruhora nagiye kumuruhora mushyira nk'ahari ndabwira nazanzamuka araza gukira ariko ako kanya gato nahise nsubira mu rugo nsanga hari abandi bantu baje kugomba sengere mbese ndabwira nise ndabaraza ye kumfite ahantu hato ho kubaraza ndabarangije barambwira uwo muntu arambwira ati ndashaka amatora ndibutire ndibubarazewe nduzi yuko ako ngako nako nari naciye nari nasize inyuma ariko masomo mbabwiye ngo ubusobanuro bw'izo nzozi nasobanuje umukozi w'Imana arambwira ati rero uwo mukobwa waguye muri ayo mazi warangiza ukamurohora ni umuntu uzakura mu kibazo ndetse no kumwica kikaba cyagira gute cyamujyana ahantu kure akaba yanapfa cyangwa se kiyahura ukamukura mu kibazo ubwo ngubwo bambwira yuko umukozi w'Imana arambwira ati urabona y'Imana imaje kugukiza iyo ndabona yabumutse ni imbaraga z'Imana zaje kuyikorera zivuguriza imbaraga z'abantu kugira ngo yo yikorere arambwira ati donc urabona yo imaje kugukiza nyuma yaho iguha izindi mbaraga uzakoresha n'andi mavuta urimo kubwiriza ubutumwa cyangwa se uri mu bivuga ahantu hose ku isi ati niyo yayo mavuta arambwira ati rero nanone abo bantu wabonye bikorera mu mavuta ni iki ni abantu bazaza gufatanya nawe kugira ngo muvuge ubutumwa bitewe n'imirimo Imana yagukoreye numva nicyo ngicyo hari undi mumama w'inshuti yanjye uri muri Australia nawe naramuhamagaye ndamusobanurira namubwira ko ni umumama w'inshuti yanjye ukomeye cyane anyitaho mu buryo bufatika ndetse no mu burwayi yanyiseho ahantu yaba ari hose mbese aho ari muri Australia Imana igumye imuha umugisha mbese abyumve yuko yagize neza kugumya kunyitaho kugeza n'ubu ndetse aracyanyitaho ajya nkurikirana mu buryo bufatika ndamushimiye Imana imuha umugisha amazina yo mu mama watubwira kugira ngo akugiriye neza akagufasha muri ubwo buryo mu bwayi bwawe bw'ibintu bikomeye yitwa ngo iki amazina bose hari abantu benshi bagiye bamfasha pe barahari benshi ariko hari umuntu n'ubu kiri kumfasha aracyandi inyuma ndetse yanze gucika intege no ndangije no gukira yanze gucika intege na n'ubu aracyamfasha uwo mumama rwose bamwita Kevine
Kevin rwose ni umumama mwiza ndamushimira nshimira n'umuryango we kuko akomeza kunyitaho ndetse n'umuryango Imana izakomeze ibagure kandi igibaho umugisha n'urubyaro rwabo Imana izazikomeza ibagire neza mu kubaho kwabo uvuga ngo Kevin n'umuryango we muri Australia Pierre arabasabira umugisha ku Imana kubyo mwamukoreye Imana ibamugisha ubwo rero nyuma yo aho ngaho gukira imirimo n'ibitangaza Imana yakomeje yikora ikoresha abantu batandukanye ndetse ku tsubiye inyuma gatoya ndimo ndashimira hari abantu bane nabo Imana yagiye ikoresha nkabona banyuhereje ibihumbi bibiri nkabona banyuhereje ibihumbi uko ubagiye banyuhereza n'abagiye bamfasha mu buryo bw'amasengesho bagatakira Imana bakavuga ati Pierre turacyamukunda reka gutya mbese abo bose aho baba bari hose ndabashimiye ndeza hari n'abapapa bari mu bindi bihugu bitandukanye abo bose ndabashimira Imana ibaho mu gita hari n'umuma muri mu Bugande uwo mumama nawe nawe ndamushimiya Imana imuha umugisha nubwo nomero ye yageze aho nkayibura ariko wenda Imana izongere duhuze nkuko yari yaduhujije ndamushimira nyiraho Imana yakomeje ikora imirimo Imana ikimara gukora iyo deliveration iyo saa 9 naravuze nti se koko Mana urankijije koko ndaserebura ndabyina ndishima ubwo ngubwo hari umupapa warambwiye ati rero ndaza kujyana ahantu uri bugende utanga ibihumbi 50 ubitanga kashe ndabizi neza ko barakuvura kandi koko nta hantu nari narazengurutse mwabantu mwe mukurikiye Nzaramya TV 150 nararushye pe nageze mbese inkengero z'igihugu zose narazigenze igihugu cyose narakigenze ntanu nageze nivuza ariko kwari kugira ngo imirimo y'Imana ikunde igaragare Imana yagumye izibana nanjye igihe kiragera rero nza igihe kiragera ndangije mbibonye gucyo ndavugira nta hantu ngiyewe ndi buje kwivuza nabwi ntanu najya kwivuza niba Imana yarankijije kandi gohora ibivuga none igeze anyisangira imbwira yuko ye ko inkijije none ni gute ngiye cobora kugenda nkaya kwivuza handi Imana rero ndavuga ine ariko rekanze mbirebe ukeye mu gitondo mbona kujya kubwiherero mbona utangiye gutungana haciye iminsi itatu mbona none biremeje ndavuga ine nyamara bya bintu biri serious Imana ibyo yavuze birasohora hashizemo icyumweru mbona biremeye mbona biremeye mbona birakomeje ubu ngubu ukondi rero ndimo nashima Imana cimira n'abantu bagiye banyitaho mu buryo bwose butandukanye bari mu bihugu bitandukanye mu gihugu ndetse n'amasengesho yabo hari abagiye bapfukama basenga bataka abo ngabo ndabasabira imigisha Imana igende ibasange ibagwizeho imigisha ndetse Imana izakume ibaha n'ubugingo mu gihe cyaho cyo kubaho nkuko byumvise n'urugendo rurerure bijyanye n'uburwayi bwe ko yagiye arwara indwara z'amayobera abaganga b'ubwoko bwose barananiwe ariko akaza gukizwa n'Imana imwe yo mu ijuru nk'uko yaje agaruka abihamye ndagira ngo hari nk'abantu badukurikiye wenda bafite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye uburwayi se ese hari n'abarwaye mu bitaro benshi bananiwe indwara abaganga bayobeje bakavura bikanga ndetse n'abandi no mu giturage bo twita abavuzi gakondo ni ubuhe butumwa waha abantu nk'abo bafite indwara zayoberanye cyangwa se n'ibindi bibazo byose bikomeye babona ko birenze ubwenge bwabo ni ubuhe butumwa wabaha turimo kugana ku musozi w'ikiganiro cyacu ubutumwa nabaha ikintu cya mbere ubutumwa nabaha ni ukugira ngo basenge Imana ibahe ingabo yo kwizera ingabo yo kwizera kuko basogukuruza bose bagiye bagendera mu kwizera kuko iyo udafite kwizera urwaye udafite kwizera yo kugomba gukira kuko nta kwizera ufite ushobora kudakira ariko iyo ufite kwizera Imana ibasha kubana nawe. Imana ibasha kubana nawe mu buruko kwizera kwawe kandi iyo ufite kwizera ko gushidikanya nabwo ntago byemera. Niyo inama nabagira. Ikindi cya kabiri ndashaka kubabwira ngo Imana yo iyigufiteho umugambi.
indwara yose warwara yose uko wazenguruka kose mu bitaro hose ko wakwivuza hose ariko Imana ikigufiteho umugambi ndashaka kugira ari abantu nk'ubu barimo kudukurikirana barwaye indwara z'amayobera bari mu bihugu bitandukanye bari mu bitaro babona yuko byakomeye ariko bakabona uburwayi bwabo baratinze ndashaka kubabwira yuko Imana ibafiteho umugambi kandi iki Imana yabavuzeho kigombe paka gisohore kigombe paka gisohore icyo nicyo nababwira kandi bakizera yuko ari uko kuba bari mu burwayi suko Imana itabazi ahubwo nukugira ngo Imana ikunde ibaremere ubuhamya bazagire igihe nyiki ngiki bavuga ati Imana yaradukijije ntago uburwayi bwaba ari ubwo kubica ahubwo nubwo kugira ngo bavuge ubuhamya bwiza Donc abarwayi abababaye cyangwa se abafite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye nta kindi basabwa imbere y'Imana no kuyizera no kuyiringira ubundi bagategereza umugambi w'Imana no gushobora kwayo. Papa Cyusa Jean-Pierre turabashimiye. Murakoze cyane kandi n'abakurikiye Nzaramya TV Imana ibahe umugisha rwose barakoze kudukurikirana Imana ibahe umugisha. Murakoze nawe kandi Buriya ubutaha tuzabagezaho n'uburyo mu kuvuka nta kibazo. Tuzamuzongera mu dukire twazongera tukabasura nta kibazo. Murakoze ibiri byiza. Sa murakoze cyane. Sinzokubireba.